banyarwandakazi namwe nshuti zacu mudukurikiye muri ibi biganiro, nongeye kubasuhuza muraho neza, mugira amahoro y'Imana. Uyu munsi turakomeza ibiganiro twatangiye kandi tukaba twabageneye ikiganiro cy'umwihariko tugiye kubanziriza kwibukiranya ku muco nyarwanda n'ibiwugize. Umuco nyarwanda ni umuco w'ikinyarwanda, umuco wihariye, ni umuco utasanga ahandi, ni umuco uranga abanyarwanda. Ni ukuvuga mu rurimi bavuga harimo umuco w'abanyarwanda, mu bukorikori bafite harimo umuco w'abanyarwanda, yemwe ndetse no mu kwemera bafite harimo umuco w'abanyarwanda. Ibyo ngibyo mbabwiye by'abanyarwanda biri ukwabyo, birihariye, ndetse n'ibindi ndashobora kuvugira ahangaha tuzagira igihe cyo kubiganiraho. Umuco nyarwanda rero uteye ute, cyangwa se abanyarwanda bari muri diaspora bubahiriza bate umuco nyarwanda? Icyo ni ikibazo, ni ingingo ya kabiri. Abanyarwanda bari muri diaspora cyangwa se bari hanze y'u Rwanda, harimo abubahiriza umuco w'u Rwanda. Wa muco bakawubahiriza bafite ibyo bagaragaza mu mahanga, ni ukuvuga hari ubwo bukorikori navugaga, hari ibigize imikino, hari igihe cy'umwiherero, hari igihe cy'umwihariko, hari igihe cyo gutangaza mu ndimi zitandukanye. Uwo muco nyarwanda bakawugaragaza nawo ugahagararamo neza, ariko ururimi rukaba urwa mbere mu gutambutsa umuco nyarwanda. Abanyarwanda rero bari hanze rwose bubahiriza umuco nyarwanda, usanga bitwara nk'abanyarwanda, kuko umuco nyarwanda urimo ibizira umuntu adatinyuka gukora n'ibyo adatinyuka kuvuga. Nk'urugero nko gutukana, icyo kirazira mu muco nyarwanda. N'umwana muto iyo yatukanaga, ababyeyi bamunyuzagaho akanyafu. Umuntu mukuru iyo yatukanaga, bamushyiraga mu ihaniro bakamuca amande, bakamuca nk'ikibindi cy'urwagwa, bakamuca nk'ikibindi cy'amarwa, ariko bakagira ikintu bamuca kugira ngo adakomeza kugira kwangiza umuco nyarwanda. Abo ni abubahiriza umuco nyarwanda, bakawugiramo ibikorwa byiza, bakawutaka, bakawubyinamo, bakawuririmbamo, bakawukoramo iminsi mikuru, bakawukenyeramo neza. Mbega amateka nayo akinjira muri uwo muco nyarwanda, kandi abari hanze bakagaragaza umuco nyarwanda muri ubwo buryo bwiza bwo kwitwara neza nk'abanyarwanda bari hanze, bakaberwa neza n'igihugu cyabo, bakaberwa neza no kwambara, gukenyera kwabo, gutega ingore, kuko usanga benshi babikora rwose. Intore tujya tubona, abahamiriza, ababyina, abaririmba, bakazanamo iby'iwacu, ni ukuvuga ibyo mu Rwanda biranga wa muco nyarwanda. Hari ikindi gihandero cy'abanyarwanda bangiza umuco nyarwanda ndetse banawirengagiza. Ngarutse inyuma gatoya, ndibuka tukiri abasore, abahungu bavaga muri universite, twaza muri vacances, ugasanga hari umwe uje agasuhuza nyina ati uraho nyina, cyangwa agasuhuza se ngo uraho so, undi akaza ati uraho nyoko. Ni ukuvuga ngo uretse ko basaga naho birya cyangwa bagaragaza ko hari ikindi kintu bungutse muri urwo rugendo rw'amashuri, ariko mu by'ukuri ntibumvaga ko bari kwangiza umuco nyarwanda, ubwo abandi bakabibagayira. None rero ntambutse, abo ni abakiri abasore bari mu mahanga cyangwa se bigaga muri universite, abigaga mbesa bakaza nyine bafite ako kantu ko kwiyemera, ko kwishyiraho, ko kisumbwe. Ariko noneho umuco nyarwanda hari ukundi uri kwangirika muri iki gihe cya none. Urangira ukute? Nababwiye ko ururimi ari ingenzi mu muco nyarwanda, kandi ibisohoka mu muntu nibyo bimwangiza cyangwa se bikangiza na wa muco w'igihugu. Muri iyi minsi rero hateye ibitutsi cyane by'abantu bakunda cyane, abanyarwanda bakunda gukoresha izi mbuga nkoranyambaga. Ugasanga rwose umuntu w'umugabo arihanukiriye aratukanye, ugasanga umuntu w'umugabo arihanukiriye ayikuyemo igitutsi, utumva ko yanatinyuka no gutukana. Bajya bavuga ngo n'inka ntizikirwana, ni ukuvuga ngo niba zaratukanaga nazo ntizigitukana. Ariko noneho ukabona umuntu mukuru aratukana. Reka ne kubikikira cyane, ndashaka kubwira Nahimana Thomas Uriye
yaje ari umupadiri muri iki gihugu, yaje ari umuntu witonda, yaje ubona nta kintu rwose wavuga uti wamugayaho. Ariko iyi minsi ishize yose urebye ibitutsi byamusohotsemo ejo bundi, navuze nti nuko umuntu ahinduka agata umuco akamera nk'umushumba uragira inka. Umuntu w'umugabo akanamiza mu isaha irenga amasaha gatatu, akongera akera umunsi wa kabiri agasohora ibitutsi gusa mu kanwa. Naravuze nti ahari wamugayira ibyo bitutsi, wamugayira ubwo buryo yitwaye, yenda yazikosora yakwisubiraho. Ariko se no muri paruwasi yayoboraga aho ntiyageraga igihe agatuka n'abakirisito ayoboye? Kandi ibyo bintu bifite ingaruka, turi buze kubibona. Bwaniro Padiri Nahimana Thomas Ahuri, biriya bitutsi nta n'ubigushimira. Aya mahanga twicayemo twibwira ko abantu batazi ikinyarwanda, tukagikoramo amakosa menshi, ariko harimo abakizi kandi bakizi neza, harimo abagisobanukiwe neza. Niyo mpamvu Padiri Nahimana Thomas hamwe n'abandi mbese bakwigana mu gutukana nk'abanyarwanda, mukajya ku mbuga izi rwose nkoranyambaga mugatukana, ugasohora ibitutsi, ugatuka abantu, ugatuka abatoya, ugatuka abanyarwanda bose, dore ko wanabise ngo n'abasazi. Kandi ukavuga uti ndi umuyobozi w'abanyarwanda. Umuyobozi utukana se ahubwo abaho? Ugomba kuba waribeshye, ntabwo ibyo ari byo. Kandi reka nkubwire rwose, abo utuka barakumva. Abanyarwanda baravuze ngo utuka utamutuka aba yituka. Kandi ibitutsi bihindura umuntu mubi pe. Umusazi yigeze guhura n'undi, aramubwira ngo genda wa musazi we. Undi aravuga ati kandi mbona rero wasazi. Urumva nyine guharekanya amagambo ko hagati y'abasazi. Abo nta barwayi, abo ngabo sinavuga ko bemerewe gutukana, babiterwa n'uburwayi. Ariko umuntu muzima watukana ntabwo aba akiri muzima, nawe aba ari mu nzira y'uburwayi cyangwa se yarageze mu burwayi. Padiri Nahimana nagira ngo nkumenyeshe ko ugomba kuba urwaye cyane, kuko biriya bitutsi ntabwo ari ibitutsi by'umuntu w'umugabo, ibitutsi by'umuntu abantu bari bazi. Kandi ntiwibeshye, n'abo bantu mwicaranye, n'abo bantu mugendana, n'abo bantu uvuga ngo urayobora, ariko ubundi ubwo buyobozi ni bwoko ki koko? Abo bantu mwegeranye bakumva uvanye ibitutsi kuva watangira uvuga ukarinda usoza ikiganiro uri kutanga utukana, bo bavuga ko bari kumwe n'umuntu ufite roho nzima. Ntabwo ari byo. Reka rero nkwibwirire, hitamo kimwe, ubyerure ku mugaragaro, ufate inzira hose, aba ari kuzajya ubikora utukana. Cyangwa se wiminjira agafu uvuga uti nanjye binkora koko ntabwo binkwiriye. Nk'umuntu wigeze no gusoma ivanjiri, ujyana abantu muri penitensi, ukajya kumva ibyaha bakoze, ukajya kumva ibirimo, noneho wamara kubyumva ukabwira uti nyamuneka nimwihane ibyo byaha. Nawe ndumva ari ukwiriye penitensi ya padiri, cyane ko uzi ibyo wakoragamo. Naho ubundi gutukana, niba ari umugambi wo gutukana, ntabigushimira. Gutukana niba ariyo kavukire yawe, nayo ntawabigushimira. Kandi rero niba hari n'ikibazo ufite cyakurenze, abantu bagufasha, nyamara bagufasha pe, bagufasha bakareba uko cyagenzurwa icyo kibazo kigakemurwa, kikava mu nzira, ukagaruka ibuntu. Byaba se ari ibintu byakurenze, yenda wasize ukoze hariya muri kiriya gihugu, bigatuma utuka kiriya gihugu, ugatuka abanyagihugu, nabyo byaba ari akaga gakomeye cyane. Ntabwo ngiye kuvuga ngo nibi wakoze, ni wowe ubwawe ubyiyumvamo. Niba biriho akaba ibyo byaguteye iyo myitwarire, ikaba iri kukugaruka buhoro buhoro, icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Wagombye gufashwa n'abantu bafite ubwenge bwo gufasha umuntu wagize irengero ry'ibibazo afite. Ndareba ngasanga iki kiganiro cyagira ahantu cyagufasha. Kandi n'ubundi ndabibutsa ko uyu murongo twabasezeraniye ko uzajya utambukaho ibiganiro byafasha abantu, ibiganiro bisesenguye neza, bitanga inama ndetse n'ibitekerezo. Ubwo rero ukuvuga ngo nyamuneka uyu murongo nawe ndawukurarikiye kugira ngo ugufashe mu kugarura, ukagaruka ku isoko, ukagaruka nk'umunyarwanda. Ubushize nababwiye ngo harabumva ko biyambuye ubunyarwanda
bagoyambura bageze mu mahanga. Ntibishoboka. Ubunyarwanda umuntu arabugendana, ubunyarwanda umuntu araburarana, ubunyarwanda umuntu arabusinzirana, ugakanguka uri umunyarwanda, ugakanguka bwa bunyarwanda muri kumwe, ntaho ushobora kubishyira, ntaho ushobora kubwibagirwa. Niyo mpamvu nagira ngo nkwibwire padiri, niba wumva ugifitemo akantu gatoya k'ubunyarwanda, ureke ibitutsi. Kuko ibitutsi uretse ko bizakomeza kukugira mubi gusa, nabo mwari kumwe bakakuzinukwa, ariko ibitutsi bizagira n'ingaruka mu buzima bwawe. Kandi rero Imana wagiye ubwira abantu, ntibibwire ko itabona kuri gutukana, nayo ubwayo ikugeneye ikintu izaguhemba nk'umuntu uri gutukana. Umuntu wabwiye abantu ngo ntibagatukane, umuntu wabwiye ngo nibihane ibyaha byabo, icyaha cy'ibitukanye kikaba kimaze kukurenga, ko kimaze kugusabika se ukaba umaze guhinduka umutukanyi, uragira ngo isura ufite niyo gifite yarahindutse. Ndumva arabyukiye mu Kinyarwanda, aho banaga umushumba abona inka yibereye haririsha agahindukira agatuka, kuko ari mu bindi, yabona icitse gatoya itambutse agatuka. None se uwo mushumba urumva ariyo nzira wahitamo kugira ngo umushumba uzajye urutukana nawe nk'umunyarwanda mukuru? Kandi tuzi ko wize, ya masomo wize urayaretse, bya bindi wagomba gufashamo abantu urabiretse. None uhindutse umutukanyi, ugiye kujya abantu bose bavuga ati dore wa mutukanyi. Icyo nagira ngo nkwibwire ngo kireke. Uratangiye ututse abanyarwanda kandi uti ndashaka guharanira abanyarwanda. None se uzaharanira abanyarwanda bamaze kwita ko ari abasazi? Icyo kintu koko uratangiye ufashe ibishushanyo bishyize hariya nk'umuntu umwana wiga muri garidiyeni. None se biriya bintu koko uri gukora urareba kumva bikwiranye n'imyaka ufite n'igihe ugezemo? Harya ngo utagira isoni we nta mwara? Mbe padi, niba utakigira isoni ntushobora no kumwara. Ninde wagufasha muri ibyo se? Uyu murongo uragufasha, na murongo uragufasha, ugafasha n'abantu muri kumwe, kugira ngo hanze aha be gukomeza kumva abanyarwanda bakoronga nk'abashumba baragiye inka ku gasozi. Nababwiye ko, cyangwa se nabwo yankwibwiriye ko aba banyamahanga ntitubibeshyeho, baradukurikira, ibyo tuvuze barabikurikira. Nutumva Ikinyarwanda arasobanuza agasobanuza. Ibyo bintu urabizi winjiye muri iki gihugu, ko niba utavuga ururimi runuru ukenera ugusobanuriramo. N'umuzungu rero abanyamahanga twicayemo ntabwo wamutuka ngo abure kubaza ati uriya muntu ambwiye iki. Hari n'abigeze gutuka abazungu bagendana bibwira ko batabumva, bagiye kubarabaza ati ariko se icyo mumbwiye ntabwo ari cyo ndicyo. Murumva ahantu turi, murumva ahantu tugeze. Tumenye ko noneho n'iterambere ryaje, amagambo tuvuga atambuka mu byuma bakayabika ahantu runaka. Ntibibwire ngo amagambo uvuze aragiye gutyo gusa, abitse ahantu runaka, kandi umunsi uzayabazwa uzayasobanura da. Nafashe umwanya rero kugira ngo abanyarwanda bari mu mahanga, nanjye kuko ndi kumwe namwe mu mahanga, mureke izo ngeso mbi, mureke ibyo bitutsi bitabakwiye, mugaruke mu babagabo, mwemeze mu babagabo, mureke ubushumba rwose. Umuntu w'umugabo akajya ku murongo nk'uyu, akajya ku mbuga nk'iyi agatukana n'umwana, nta gitukana kuko yatukanye umubyeyi amucishaho akanyafu. Muta amategeko yarahindutse, nubwo yatukana nawe ubwe afite code penali igize icyo imubikira ateganyirizwa. Kandi padi uko wabwiraga abantu ngo buri wese aziryorezwa ibyo yakoze. Ntibibwire ko ibyo ukora bizaryozwaho muri kumwe, ni wowe uzabiryoza ubwawe. Ikintu nkwiyamye ni ugukomeza gutuka abanyarwanda uko twese twiyumvamo. Niba abanyarwanda bose batahaguruka ngo bakubwire, ariko njye nakubwiye, irinde gukomeza gutuka abanyarwanda, utwita abasazi, utugeranya n'ibisimba byakokotse byageze gute nk'ibitagira icyo birya. Ntawe utunze hanze aha, no mu Rwanda ntawe utunze. Niba unamutunze ntiwamutuka. Uribwira ngo ugiye kuba umuyobozi utukana ntaho agera. Ibi bihugu bikorerwamo politiki. Niba ushaka gukora politiki, wakwiganya abanyapolitiki bahana, barubahana, agatanga ibitekerezo byatambuka bigatambuka. Ariko niba wibwira ko uzategekesha ibitutsi, ugahera kuba muri kumwe, none ukavuga uzajya mu Rwanda ujya gutegeka witwaje ibitutsi, urwo Rwanda rwibeshyaho, ntirubaho, ntiruzigera runabaho. U Rwanda ruzemera gutegekwa n'umuntu w'ibitutsi? Ntibishoboka. Nakugira inama, nk'uko ubona aya mahanga twicayemo,
agenda akabati ngiye kwiyamamaza, akabwira perezida wa repubulika cyangwa akabwira izindi nzego, agatanga kandidature ye, nyamuneka nawe nyura mu iyo nzira. Niba yarashyizeho ishyaka, niba ushaka kwiyamamaza ku giti cyawe rwose, kandi mu Rwanda uhiyamamarije nibyo byakubera byiza, kuko mu mahanga ahari yenda ubona bitazanyuramo ugatukana. Nyamuneka reka nkwinginge nk'umuntu w'umugabo, reka nkwinginge nk'umuntu abantu bakunda, kugira ngo uhindukire mu munwa wawe hajya havamo amagambo meza nk'uko wabaye umupadiri, ntabwo wigera gutuka umukirisitu babuze uko ari icyaha. Niyo mpamvu rero nanjye ngusabye kugira ngo rwose guhera uyu munsi uhindukire ubu umugabo wiyemeje kuba umugabo, ubu umugabo wiyemeje gutandukana n'umushumba uragiye inka yirwa atuka, kandi siko abashumba bose batukana, kuko abashumba barabaragira inka neza, kandi abashumba rwose bakitwara neza. Ndakwinginze nabo muri kumwe bakwinginze, nyamuneka bakunyuze mu ihaniro. Kera na kera niko abanyarwanda bajyaga bakunda guhana babo bakunda, bakajya mu ihaniro bakiherera, bakareba ibitagenda neza bakabikuraho, umuntu agahinduka muzima yaramaze kurwara. Nawe rero nagira ngo garuke ube muzima, ibyo bitutsi bireka. Kandi noneho ikirenze kw'icyo gikomeye cyane kuri wowe nuko utuka abanyarwanda, ugatuka n'abayobozi babayobora kandi utarabashyizeho. Abanyarwanda bishyiriyeho inzego, ugiye kuzitondagira uzituka. Ibyo se biburiye he? Bagutwaye iki? Uvuga ko ufite ubuyobora hano, hari ubakwatse, komeza ubayobore. Ariko niba uvuga ngo uzayoborana ibitutsi, nabo ngabo nagira ngo mbasabe bakumva, bamenye ko nta muyobozi bafite. Keretse niba ari biyemeje kujya bakubitwa, batukwa, banena ibintu bibi byinshi. Yenda ibi ni ibigaragaye, ibyo ukora ni birengeza ibyo tutakumva. Ubu rero rwose ndayo ngasanga muri igihe tugezemo, muri aya mahanga twicayemo, ibiranga umuco nyarwanda turabizi. Ni byiza, abantu baratarama, abantu baraganira, abantu barasurana, abantu barazimanirana, abantu bagira imivugo, abantu bagira ibiranga abanyarwanda, abandi bitabaranga. Hari ukwambara neza, hari ugukenyera, hari abagabo bakaberwa mu minsi mikuru, mu makwe, uko tuba tumeze bijya bibereye abanyarwanda. Ariko gusanga abanyarwanda dukwirakwiye ku mbuga, iminwa yacu aho gusohokamo ibintu byafasha abantu, ni ibintu gusa byo gutukana, ni ibintu bibishye, ni ibintu bitafite n'ishingiro. Ubonye ibabibonaga nko ku muntu utazi ubwenge, ariko none ukabona ku bantu bitwa ko ari abanyabwenge, ukabona bari gukora ibintu biri inyuma y'ibyo n'umwana ukivuka yakora, biri inyuma yuko na wa musazi atashobora gutukana. Hari n'igihe wenda atanatukana akagenda wombereje yicecekeye. Nabibukije ko ngo n'inyamaswa zabivuyeho. None witwa umuntu asigarane ibyo bibi n'ibisimba byavuyeho? Ndakwinginze kandi nagusabye hakiri kare, kugira ngo bitazavamo impinduka mbi, kandi bigatera nabo bakugendana iruhande ukabangiza bataraba kwangirika. Ndabashimye cyane ko mukurikiye iki kiganiro. Iki kiganiro kiri mu inama, naho Imana afite abandi bakora nkabo. Ndagira ngo nabo babyirinde, ndagira ngo babyirinde rwose, cyane cyane kuko turi abanyarwanda duharanira igihugu cyacu, tukivuge neza. Nudashobora kukivuga neza uceceke, ntabwo ushyizeho agatunambwebwe. Nudashobora kuvuga neza u Rwanda, ceceka. Ariko umunsi abanyarwanda bahagurutse bakaza bakavuga bati udutukira iki, udusebereza igihugu kubera iki, aho uzabona aho unyura. Ubuse amahanga navuga ati muhambire musubire iwanyu, uzasubira mu gihugu wiri gutuka Bwana Nahimana, koko uzatuka mu Rwanda, uzasubira mu Rwanda wiri gutuka? Ubuzi ko abantu bose bakumva bisabasazi, bibaza ukuntu ibintu bibaye, bibaza ukuntu babaye abasazi. Umuntu aba umusazi gute koko? Ukabyuka mu gitondo ugatuka abantu, ku mugoroba ugatuka abantu, ukagenda ukaryama. Ibyo bitutsi bituma uryama. Ubwo kandi wicara neza, ukumva ko wicaye, ukumva ko ukoze ibintu bizima, ukumva ko uganiriye neza, ukumva ko abantu bakumvise neza, uti ndakinjije. Winjire si gike, ahubwo ukozeho nawe muri kumwe. Uyu murongo
Info France Rwanda uzabafasha cyane, uzabafasha cyane uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo uzatezuka kubabuza izo ngeso mbi, kuko ndizo yanga abanyarwanda. Kandi n'abanyamahanga b'inshuti zacu bumva ikinyarwanda n'abatacyumva bazabasobanurira, nabo birinde inkozi z'ibibi nkabo, kuko gutukana ni ugukora ibintu bibi cyane. Niba kirazira iriho kandi bakaba batubwira bati kiliziya yakuye kirazira, nawe se urashaka kugira ngo uvuge ko gutukana kitakizira? Hoya, murayibeshyeye. Kiliziya ifite uko imeze, ni umwimerere, ariko abanyarwanda twebwe barimo tukiha kwitwara nk'uko twishakiye. Ntabwo ibyo bintu byari bikwiriye rwose. Hari n'abandi bashobora gufata ijambo nk'iri, hari n'abarirenzaho, ariko njye ufite aka kanya kandi numva ko ndi mu buryo bwo kubwira abanyarwanda kugira ngo tube abanyarwanda bazima, tube abanyarwanda ni ukuri bafite ubwenge, tube abanyarwanda baharanira ibyatugirira akamaro muri aya mahanga, bikagira n'akamaro abacu bose turi kumwe, bikagira n'akamaro abo twasize mu gihugu cyacu, tujyayo tukabareba. Ni byiza ko tugira umudendezo wo kudendeza neza, ariko atari umudendezo wo kubaho mu bibi. None se iyo umuntu amaze gutukana aricara kumva aguwe neza? Iyo umuntu amaze gutukana ajya kuryama kumva asinzira? Rahira ko wasinzira, rahira ko watekana, rahira ko wagira inshuti. Ariko uvuze neza ufite inshuti nyinshi, ugize neza uguwe neza. N'impamvu ahandi yenda bamwe mutinya kujya muri kiriya gihugu cyababyaye, igihugu cyanyu mufite mu uruhare, mufite mu umugabane, nta ruwakirukanyemo. Hari uwafashe inkoni ngo akubite ngo musohokemo? Naho Imana wembaza, hari wigeze afata inkoni ngo agukubite usohokemo? Waje muri aya mahanga, ngenda bikwibutsa. Kandi ibyo ubaza n'abahungu twari turi kumwe, amazina yabo sinayavugira ahangaha, urabazi. Igihe waziru uzabaza uti umugabo witwa Kayumba yaranyakiriye koko? Twakwakiriye neza, ariko ibyo uri gukora biradukoza isoni. Ibyo uri gukora biteye isoni, kandi nawe ubwawe bigomba kugutera isoni. Nakubwiye ngo utagize isoni ntunamwara, va mu gutukana. Ntabwo bikubereye, nta nubwo bizigera bikubera, nta n'icyo uzabisaruramo. Uzetse kuzabisaruramo akaga, kandi ukaba wabisunikiramo ako kaga, ukagasunikiramo abakumva, abagukurikiye bakagukurikiza. Nyamuneka ntazagire ukurikiza uwo mutukanye, kuko ibye nta na hato rwose byatambuka. Ibye ntacyo bitanze, ibye nta kamaro bifite. Umuco nyarwanda ni umuco uryoshye. Umuco nyarwanda ni umuco abantu baganiramo. Umuco nyarwanda iyo ufite ikibazo uravuga uti mfite ikibazo, abantu bakicara bakakiganiraho, bakagufasha kugikemura. Ngiyo inama nakugira. Ubundi ahasigaye reka gutukana, reka gutukana, reka gutuka abanyarwanda, reka gutuka inzego bishyiriyeho, bazishyizeho batakubajije, bazishyizeho utabababwiye, bazishyizeho ntacyo bahaye, bazishyizeho ku bwende bwabo, kuko ari abanyarwanda bitorera inzego zabo. Ukarengera none ukajya no gutuka perezida wa repubulika, umutuku uhuriye he nawe? Ubwo si ukwisimbukuruza bikabije? Perezida wa repubulika ugatinyuka ukamutuka wowe? Mbega kaga. Umunsi ibyo bintu uzabibazwa, arahera ko uzabona ibyo usobanura. Ugatuka minisitiri runaka wigendera, uri mu butumwa hamwe n'abandi nabo bakunda gutukana gutyo, minisitiri mu butumwa bamutumyemo, ntisimwe mwamutumye mukajya kumutuka. Ni ubuhe burenganzira mufite? Mwihabene ubwo burenganzira nk'abandi. Niba udashoboye gukora ibyo akora, reka akora akazi bamushinze. Niba udashoboye kubikora, iryo shyari nibavemo, uwo mujinya nubavemo. Niba hari ibyo mwifuza gukora muri kiriya gihugu, nta mwanya mubonye, ntawe n'uwo muzafata. Kandi abibabwiye. Ndumva mbwira bumva, kandi nkabwira abagore n'abagabo bafite ubwenge, nkabwira abasore by'umwihariko yuko uko abantu babayeho nabi muri ubu Buraya cyangwa muri amahanga, bakabaho mu buryo bw'ingeso mbi, mwe kubyigana rubyiruko, kuko igihugu kirabategereje ngo mucyubake kandi mutegure ahejo heza hanyu. Icyo kintu ndakibwira urubyiruko, urubyiruko rw'abasore, urubyiruko rw'inkumi, ndetse n'abatoya bakibyiruka, kugira ngo rwose
mwebwe mwitwararike neza, mugende neza nk'abanyarwanda, mugire umuco nk'abanyarwanda, mube imfura z'u Rwanda, mube mbega abanyarwanda bemewe, abanyarwanda bari mu gihugu bakabona n'abanyarwanda kandi bakabona bafite ubunyarwanda. Murakoze cyane kuko mbona rwose ibyo mbabwira mu byumva, nimutanabyumva nzabisubiramo. Ndabashimiye mwese abankurikiye, Imana ibahumugisha. Ariko icyo mbabwira ni uko uyu murongo nk'uko musanzwe muwuzi ni umurongo ukeneye ibitekerezo byanyu, ni umurongo ukeneye ko musura kenshi, ni umurongo ndetse mbasabye ngo mwiyandikisheho, mumenyekanisha n'abandi batarawumenyekanisha, kugira ngo ibyiza birimo, ukuri kurimo bibagereho mwese, kuko bizadufasha, bizaduhira twese. Tuzubaka u Rwanda ruzima, tuzaba abanyarwanda bazima, tuzatambuka neza muri amahanga, tuzabana neza muri amahanga, twe gukekerana, twe gutikurana, kuko namwe ubwanyu nubwo muvuga ngo mufite guverinoma, iyo urebye intambara zibarimo, izo ntambara ni mu muzizi, ariko no hanze zirahagera, kuko mwirirwa murwana hagati yanyu, ko mwirirwa murobanurana hagati yanyu. Ibyo bintu se noneho harya ngo nibigize guverinoma. Ubwo rero ndumva ibyo nabibwiriraga ndi gusoza nuko tw'abanyarwanda muri aya mahanga, tw'abanyarwanda nyabanyarwanda, abanyarwanda barangwa n'ubunyarwanda, abanyarwanda barangwa n'umuco mwiza, abanyarwanda babanyeho banezerewe, abanyarwanda babanyeho badotukana, abanyarwanda babanyeho bakora ibintu bibaranga byiza. Kandi ibyo nta mategeko abihana. Amategeko ahana gutukana, ariko amategeko ntahana kubana neza. Ndagira ngo ibyo naho Imana niba utabyumvise nzongera kugusubiriramo kugeza igihe uzavira mu bushumba bwo gutukana ukagaruka mu bushumba yenda bwo kongera gusubira muri paruwase ukayobora abantu neza. Ariko ntibibwire ko wayobora abantu ubatuka, icyo ntikibaho. Mwiyandikishe rero, mwibuke uyu murongo, ni umurongo mwiza, ndabashimiye kuko uriho ibyiza. Ntabwo uzajya utukana nk'abo batukanye, nta muntu uzajya ucyurira kubera ko nta mwenda muwurimo. Ariko abazatuka urwatubyaye ndi muzababwira ko ibyo bigayitse, kandi mfite uburenganzira bwo kubabwira ko ibyo mukorera u Rwanda bibi biragayitse. Ndi umubyeyi, ndi mukuru, bamwe ndababyaye, abandi turangana, abandi ndabaruta. Ibyo rero mfite uburenganzira bwo kubabwira nk'umunyarwanda ufite uburyohe bw'igihugu cyanjye. Iyo ngiye nakirwa neza, abavandimwe bakanyakira, inshuti zikanyakira, kandi n'abayobozi nanone ugatambuka mu byangombwa ugiye gusaba. Nyamuneka niba hari ikibazo ufite bakacyakira bakakirangiza. Icyo gihugu giteye neza, abanyamahanga kirabaryoheye, n'abanyarwanda bazima kirabaryoheye. Uwo kitaryoheye azajya mu nkiko aburane, kuko inkiko zirahari, ariko nta nkiko uzajyanamo ibitutsi, zo ntazibaho. Murakoze, bifurije umunsi mwiza, bifurije kurama no kuramba, bifurije ingeso nziza, bifurije kubana neza.